Baheru. Nimwige ibirebana n'amagara y'abantu. Mwemanyize kwega ebikwatiri n'amagara g'abantu. Nimuyasobanukirwe kandi muyashyire mu bikorwa. Mubishoborokerwe kandi mubase kuta omu nkora. Mwigishe abana banyu gutekereza ku ngaruka yo kutirinda. Kandi mwegese abaana banyu okuteekateeka aha buzibu obukukira kurugirira omu kuterinda. Ndagira ngo aho muhakurikirane neza. Exercise y'eshagama. Iyo umuntu aseka, omuntu karikuba nasheka, amaraso yatembera neza, eshagama ye netambura gye omubiri, imitsi ye igahorana itoto. Bwanyuma emitsi ye eguma eri mirungi. Yarangiza rero kujya kwambara uri igitsina gore ugahambira ibintu biguhambiriye mu nda, ni ugufatanya ababyeyi ukayegeranya, ugafata ya mabere ukayegeranya, ugafata ya maboko ukayazirikanya, noneho bikamera nk'ibiri muri kasho, maze yarangiza ingingo zawe zibyara zikononekara wambaye. Abakugiriye akatunguru basheshage. Ikabikingira indwara zanduza. Kandi ayekingira indwara zikutorera. Yica imbuto z'indwara mu muntu. Negende ite indwara imbibo z'indwara omubiri. Abayirya ntibakunda kurwara impiswi. Abakuriye akatunguru cyangwa ushanga bine kirukano. Nta nkorora idakira bagwara. Bakukera ku rwaro rukoro rukuturaho. Nirwo rukingo rwiza rwo buhima. Niyo mubazo murunjo go kukingira amahima na shasuma. Zo mu mara zirashira. Obuzubo buri yo mara no buhwaho. Roba watungo ntabwo iribwa n'utwite. Ejo ni katunguru cyumu kandi nezibirwa kuri bo muntu inenda. Kandi undi wari we wese arayikeneye. Kandi undi zo muntu wena najetenga. Icyaga kibiri ngiye kunyuraho. Ekindi kiyaza kurabaho. Ahangaha ni akantu bita karoti. Neshinze cyo kweta karoti. Ariko ntaragera kuri karoti, reka ngere ku ngano. Konka ntakashikira karoti, reka ngamba hangana. Ingano aho ndi buzivugireho. Engano eza hindi kuza kuzigambaraho. Muri kwa kwangirika kw'abantu. Omukuri yo kusisikara kw'abantu. Iyo uzifashe ukazinika. Ko rukwatenga. Ubuzima bwawe buzaba icyo ushaka ko bubacyo. Amagara gawe nigija kuhinduka miwe cyo kwenda ngo gabe cyo. Nuhora gusa ushaka guhora witangiriye itama, uzahora uritangiriye. Kora abo muntu kwenda kumwitangirira itama, buzima zimonoje kumwitangirire. Nuvuga uti sinseka buzira udasetse. Korugera ngo unyoti kwenda kusheka ndija kurengo utashekere. Ubuzima bujya buba icyo umuntu ashatse ku amagara nigakira kuhinduka umuntu cyo kwenda ngo gabe cyo. Nambarangire mu birebana no guseka. Nyowe mbagambira cyinte cykwatire no kusheka. Umuntu agenewe kuruhuka amasaha 8 asinziriye mu masaha 24 agize umunsi. Omushaha 24 zizoba umuntu naragirwa kumarisha 8 gwejegire. Ubwo mu masaha 16 asigaye yo kuruhuka no gukora. Bwanyuma omushaha 16 zasigara zo kumurahona no kora. Ukwiriye gusekamwo inshuro 15. Oshemere kuba nosheka mu emirundi 15. Yarangiza rero bwanyuma kurundarunda ayo maseka yawe bigatwara iminota 14, ukazasaza utibagirwa kandi ugasaza utagwaye indwara y'umutima. Bwanyuma okuteraniza hamwe okusheka kwawoko kutware dakika 3 kikuretera okwija kura otarwira omutima kandi utakwebwa busha. Abantu bakunda guseka, abantu abakunda kusheka bakunda kugira icyo bita memoire, baribuka. Nibakira kugira memory eri active. Abahora birakaza buri munsi hari n'igihe ashaka telefone ayifashe. Abantu abakukira kugira ebintu gabinje bya buri zoba nabasa no kusherera suma kwiso mu ngaro. Kambabaze rero, reka mbabuze ati ikiro cy'amaseka kigura ngahe? Kiro yo kusheka negura zingahe? Ubwo mutabonye kigura menshi muzaje museka. Obu kiro yo kusheka tagure sente nyingi mugume musheke. Icyo ni kimwe. Ecyo ni kimwe. Bayita sport du sang, niyo myitozo y'amaraso. Ejo ni exercise yeshagama. Iyo umuntu aseka, omuntu karikuba nasheka, amaraso yatembera neza, eshagama ye netambura gye omubiri, imitsi ye igahorana itoto. Bwanyuma emitsi ye eguma eri mirungi. Yarangiza rero guseka birakenewe hehe? Umuryango kusheka ni kwetengwa owitomuka. Ahangaha nyabuna bavuze ubuzima buba icyo umuntu ashatse kwagira ate. Amagara nigija gahinduka iwe cyo kwenda ngugabe cyo. Niza y'abakristayo. Uburyo bokamana byuzuye mu mutima. Okuburo gwarahangana sho kursa bo mutuma. Niryo rituma umuntu ahora yishimye. Nico kikuretera umuntu okutura acogoye arihire ababaye kandi no busasa. Kiretse iyo umuntu abuzi iyobokamana kureko umuntu twarkuba atine bukristayo bushikire. Aha ndatambutse bavandimwe. Aha nargaho bishimye. Ngiye mu ngingo iheruka. Nyewe nazo mukacweka ka muheruka. Yitwa amagara mazima. Akarkwetwa amagara marungi. Mu bintu bya mbere Imana ishaka. Ombinte byo kubanza biranga rwenda. Ishaka kugira ubwenge. Nandangogera okwetegereza. Kugira amagara mazima. Kogera amagara marungi. Kugira imico myiza. Kogera n'imico mirungi. Ubwenge bukakuyobora. Obwenge bukwebembere. Amagara mazima akakunezeza. Amagara marungi gakushemeze. Imico myiza ikagutera igikundiro. Kandi imico mirungi ekuretera. Icyo nicyo bita umukristo, nta kindi muri biriya bashaka. Icyo nicyo bakweta ubukristayo. Imana ishaka kugira ubwenge ukiyobora. Mukama nandangogera ubwenge base okweyebembera. Imico myiza ugakundwa. Nenda ngogere emico mirungi bakunde. Imana ishaka kugira amagara mazima ukanezererwa. Nanda ngogere amagara marungi oshemererwe. Ibyo bintu mugomba kubikurikirana. Ebyo bintu byonsha tumutekwa kubishereza. Ntabwo tuzajya mu ijuru gusa, ahubwo no muri ubuzima ubukristo buzatunezeza. Itwe situruza mu ijuru konka kureka no muri yaga amagara go Kristo mbije kutushemeza. Kuri ya magara mazima rero. Amagara marungi aga. Mu gitabo cyitwa Inama ku mirire. Obishitabe cyo bakweta Councils on Foods and Diets. Paje 536. Peji 36. 536. Peji 536 mu Rufaransa. Aho ni mu Gifaransa ndi kuvuga. Hari ijambo rivugwa rigira riti. Hari ebgambo ebirikugera biti. Ye ni mu Cyongereza mu Rujungu ni 400 ni 407. Noneho ahangaha murahakurikirana handitse hati. Aha numza kwakora terano pajerango. L'enseignement de la voie de la vie, de la paix et de la santé doit être apporté ligne après ligne, précepte après précepte, pour que tous les hommes et femmes rendent compte de la nécessité d'une réforme. Inyigisho zivuga inzira yo kubaho. Enyegesa z'urugamba umuhanda gwo kubaho. Inyigisho zizana amahoro. Enyegesa ziri kureta obusinge. Inyigisho zizana amagara mazima. Enyegesa ziri kureta amagara marungi. Zigomba kwigishwa umurongo ku murongo, itegeko ku itegeko. Nizitekwa kuba nizegesibwe cyandikirwa cyandikirwe kugeza ubwo abagabo n'abagore okusyobu abashija n'abakazi biyumvisha ko burya mu buzima bw'abantu hakeneye ubugorozi. Bariyehurira mungu ko buzima magara g'abantu ntetengwa mu kugeza ubwo iki okusa ryari inzira yo kubaho igomba kwigishwa. Umuhanda gwo kubaho n'ugutekwa kwegesebwa. Inzira y'amahoro ikigishwa. Umuhanda gwo businge gwegesebwa. Inzira y'amagara mazima ikigishwa. Umuhanda gw'amagara marungi gwegesebwe. Itegeko ku itegeko, umurongo ku murongo. Byone byo byegesebwe kiragera ha kindi ecyandikirwa ha kindi. Kugeza ubwo abagabo n'abagore baziyumvisha burya ko hakenewe ubugorozi. Abo kusobu abashisha n'abakazi baruhura ko buzuma ubugorozi bwetengwa. Aha ndatambutse page 546. Aha nabandigereho reka nyimukera handi. Haranditse hagira hati. Yandika nagera ati. Uburyo bwiza bwo kwimenyereza byo bise ngo kwimenyereza amagara mazima wawe. Umuringo murungi ogo kwemanyiriza amagara marunjo wawe muka. Nibabwire mu Cyongereza page. Page 5 ni no mu Rujungu Councils on Foods and Diets. Haranditse ngo para vivez davantage pour vos enfants et moins pour la société. Babyeyi. Babyeyi wabazere. Nimugirire akamaro abana banyu kuko mukagirira abo hanze. Mwemanyiza kugere kimwe agasara abana banyu okukere kimwe ugasara abaheru. Ngo iki? Nguki nimugirire abana banyu akamaro kuruta uko mukagirira. Mwemanyize kugirira abana banyu mugasho okukira uko mukagirira abana baheru. Nimwige ibirebana n'amagara y'abantu. Mwemanyize kwege kwatira n'amagara g'abantu. Nimuyasobanukirwe kandi muyashyire mu bikorwa. Mubishoborokerwe kandi mbase kutomunkora. Mwigisha abana banyu gutekereza ku ngaruka yo kutirinda. Kandi mwegesa abana banyu kutekateka habuze bwo kukera ku rugiro mu kuterinda. Ndagira ngo aho muhakurikirane neza. Ningera ngo ahantu aho muhakuraterege. Nahoze mbona utwana twambaye ngumira nindebo twana hatujire. Abana ariko abangaba nabo babaye imfubyi ababyeyi bakiriho. Nanye kunaza nanye tukonka abana baba amafuza abazere babona bakwabara. Ntabwo mwabyumvishije. Ibintu byo tumwavura. Iki babaye imfubyi ababyeyi bakiriho. Babaye imfubyi ababyeyi bagize bate? Ngo abana babefuza abazere babasuru. Ariko nongeye gusubiza basi nyuma nsanga namwe ntimubizi. Konka kunagarra mishe nyuma nashanga nimwe mwe nkamtakubimanya. Imyaka kuri ngibaye imyaka 19 ngenda hafi mu modoka buri munsi. Abo hatuwe yahise imyaka 19 buri zoba natambura modoka. Ariko ntabwo nakwakira umushoferi afashwe na malaria ngo mwakire ngo reka gitware. Konka eje myaka yamara natambura takayakira driver warwa rumshije ngo leta mvuge. Ubwo se kuyigendamo byamara iki? Mwene kugenda mu munonga kikangasira ki? N'abana banyu mubana nabo. Mwenu ni mwe abana banyu muturana. Ariko ntabwo muzi ibibakwiriye. Konka tumukumanya bibashemerire. Ubwo se bimaze iki kuba mwarababyaye? Mwe shati bo mwabazire ikigasha. Niba babana namwe mukuze namwe mutazi ibibakwiriye. Kumwe kubara bene baturani mu bakuru kandi mu mutakumanya bibashemerire. Ni igihombo. No kuferwa mnonga. Impamvu mbivuze? Ensonga bwakina bwa mbebi. Umwana w'umukobwa atangira icyo bita puberté. Omwana w'omwishiki natangira eki tweta puberty. Ni icyo bita ubugimbi. Nekibakweta omusogoyo. Afite imyaka 11. Yasya emyaka 11. Yarangiza umuhungu akayitangira afite imyaka 13. Rero omutsigazi abitandukanye n'emyaka 13. Bombi ku myaka 15 bakinjira mu byo bita adolescence bakaba babaye abangavu. Bona kuba kusi emyaka 15 batahe mu tweta adolescence. Akimara gukandagira ku myaka 11 w'umukobwa. Omwana w'omwishiki kwakweza okusi emyaka 11. Hari ibintu bibiri umurinda mu kwambara. Hariho ibintu bibiri byoshemerera kumurinda mu kujwara. Katurebe ko mukinkurikirana abari inyuma. Katurebe abari inyuma kumurabe munyene. Murakoze cyane. Mwebare mnonga. Kandi mwihangana ntabwo ndi buhatinde. Kandi mugumisize nyoti nzacererwaho. Abakeneye amaraso azamuka mu birenge ashyushye akazarinda agera mu kiziba cy'inda agishyushye. Naba nayetenga eshagameri ku rwombigere erikutagata ekashyiko mu nda ntone eshitagata. Ubwo rero abasabwa kwambara ibintu bishyushye kuva mu Murundi. Obwo nkimayisa ngu naba nayetenga okujwara ebintu biringwa ebikusheka kandi ebikutagata okuruga omunaka omumazu omumaguru. Kugira ngo amaraso atagenda ari kugabanya ubushyuhe. Okugira ngo eshagama itakagenda nekendeza obutagasi. Nagera muno akora icyo bita congestion atangire gusa n'avurirana. Aza kweshagamera eze kushika omunda nto etandike okucweka amizi. Ubwo rero bisaba ko yambara ibigize biti. Nabwe cyo bishyushye. Ogwo mwana w'ubwishyu imyaka 11 natenga kujwara ebintu ebikutagata. Waruzi kugira ngo n'idirishya turyambike riremereye umwambaro ariwo twambara twambika rido y'umwenge. Onkano omanya ngu okushanga kaniya n'okushanga edirisa ntutekamu kateni ekwasire munonga etakureberwamu konka omuntu okajwara ebintu ebikureberwamu. Tuya dukenera gufata uriya mwenda bashyira mu idirishya ariko umuntu yaturuka inyuma ntareba abari imbere. Nituza kwetenga ntushira kwetenga okukwata kateni ezo mudirisa ezo muntu akubasa kuretwa hera karema kureba omunda. None uhera hehe gufata umubiri wawe ukawambika ibyo baturuka inyuma bakareba imbere? Mbwe niba notandikira nkahi okwatombirwa ukagujweka ebintu eby'abantu bakuretwa inyuma bakareba omunda. Mu cyumba no ku mubiri ahubashwe ni hehe? Omushenge na nahambiri ahashemere okusherukwa ninkahi. Iyo myambaro y'imyenge niyiteye ubuzima imyenge. Oje ebyebijware ebikureberwamu ebifumukire nibyo biretere n'embiri yafumuka. Ntawabibavebera kandi mutagize mute. Ebyo titurubasa kubacora urubanza iteko umurongo kureka njiriye nunjiniyerije kubyegese kiragera kindi necyane kirwa kindi. Aha nagaruka. Iyi nda iyi ndegi y'abantu b'igitsina gore ey'abantu b'abacarakazi. Murankundira ndabereka aya maboko ntimuri kuyareba mwe. Nyewe niza kuboreka ege mikono egi tumukugireba. Ngiye kuyazana mu nkuriyane mwese mundebe. Nyewe ninzagireta mwe mundeba. Ndayagaruye mfashe hano. Nagarre mikono egi nagikwatsa kifuba. Aha mfashe. Hani akifuba nakwata. Nazengurukije intoke ikiganza. Ninza kuze okwetorozaho engaro nigo aha mabere. Murabyumva neza? Mwahuriraje? Aya mabere yombi. Aga mabere gombiri aga. Abantu b'igitsina gore aya mabere yombi bayafite mu gatuza bakongera bakayagira iruhande rwa nyababyeyi. Aga mabere gomba bacarakazi bagino mucuba bagaruka bagagera ha rubaju rwa nyinenda. Aya maboko dufite hano twese nabo bo iruhande rwa nyababyeyi hariho amaboko. Ubo eje mikono ye kureba twine aha rubaju rwa nyinenda abakazi bona bagineho. Izi ntoke ziri aha ngaha kuri icyo bita trompe de Fallope hariho intoke. Ahari fallopian tube zezikurwa muri nyinenda hariho engare z'umukurebezi. Kujya kwambara uri igitsina gore ugahambira ibintu biguhambiriye mu nda ni ugufatanya ababyeyi ukayegeranya, ugafata ya mabere ukayegeranya, ugafata ya maboko ukayazirikanya, noneho bikamera nk'ibiri muri kasho, maze yarangiza ingingo zawe zibyara zikononekara wambaye. Okukwata ebintu ebikwasire munongo okabijwara ori omukyarakazi nikimanyisa ngu wakwata amabere wagashikanisa, wakwata nyinenda nawe wagishikanisa, wakwata n'emikono wagizingoti, hati ebintu byawe ebicweka by'omubiri byawe biba nk'ebiri omu kihome, emyanya yawe erikuzaara esisikara ahabw'okujwara kwonka. Ibitsindagirwa mu nyama nta bitsindagirwa mu mubiri w'umuntu kiretse ibiryo mu isahani n'imyenda mu isanduku. Tihariho kintu ekikutsindagirwa omubiri. Oyihireho ebyokurya byonkasiyani na n'ebijwaro omushanduke. Yarangiza kugira ngo inyama zawe zisanzure. Rero kugira ngo enyama z'omubiri gwawe zibase. Ubu abantu bari kononekara bitewe n'iyo mpamvu. Ubwo hata abantu bari basisikara ahabw'enshonga egyo yonka. Bizasabwa ko byigwa iteko ku iteko n'umurongo ku murongo. Ntabwo ekyo nikija kwetagisa okubyegekyeragera kindi na enyuguta ha nyuguta. Ntabwo igihe cyadukundira kurenza aha. Buzimazima obunaku bwo tubukwasa kutwikiriza okurenza aha. Ahubwo kwari kwabwira gusa duke hamwe bike ahandi bi kwereka kwakuriye kubagambira hamwe bike ahandi bingi. Indwara zaraje rero. Ntabwo ekyo ndwara zikija. Ndagira ngo gato cyane muri mu gihugu giteye imbere. Imwe muri yo mwihanga konkeri kurakurini gifite amahirwe menshi erine emigisha mingi ariko amahirwe menshi konke emigisha mingi egyo bo abazungu bajya bashaka amafaranga muri Afurika. Abazungu mbashara kurondera sente muri Afurika. N'abirabura bakajya kuyashaka. N'abiraguje baza kuzisorondera mu bazungu. Ubwo buriya hari ni hehe? Mwe na rungi sente ziri nkahe? Bose arahari. Sawa. Reka ndakubatera intambara. Reka ndeke kwa leta mortaro. Kuko ntaza kubavangira kandi mwebwe mufite uko mubirota. Ntakija okwajangira kandi bo mwe no kumukubiteka. Uwafungira mu majyaruguru ya Afurika ku nyanja bita Mediterane. Omuntu wakushikana suba amarembo agakutaho muri Afurika Mediterane. Akimana ubutaka n'amazi n'ikirere. Akima abantu amezi n'itaka nangwana n'umwanya. Akajya ku nyanja bita Atlantika. Bwanyuma akaza omu mashuma ahari Atlantic Ocean. Akimana amazi n'ikirere. Akazibira abantu okutunga amaizi na noa omwanya. Yajya mu ruhande rw'uburasirazuba bwa Afurika muri Aziya agafunga. Akiza ayife South Africa naho akahasuba. Ibyo bihugu byose ntabwo byarangiza amezi 5 ubutunzi butari bwahungabana. Agwa amahanga gona gari eseri tigakamara emyaka 5 obugiga bwabo. Amahirwe yabo menshi. Omusha gwabo mwingi ogubine. Bajya baza kutubwira ngo muduhe ubutunzi bwanyu tuzabafasha. Nibachara kwija kutugambira ngo mutere zitungo ryanyu ntije kubayamba. Noneho baza tukabubaha. Rero kwa kweza kwijite tubahereza. Bakazagira bate? Lenye sabija batwera. Bakazadufasha. Nye sabija kutwera. Ariko badufashiye mu byahe? Kabatwera mbyito. Sawa, mugaruke hafi. Kare mugarcyaha. Rero narimvuze ntihaga hari amahirwe. Na nabagera ntahari umugisha. Nje ninjiye mu kuvura nabaye ndetse ibyo byose. Nyowe byo byona nabirekereye hati natankire kuragura. Hani wanyu hajya haza za tungurusumu. Hani wanyu nakera kwijaho tungurucumu. Tungurusumu katungurucumu egi ni kimwe mu biribwa bikomeye. Ni kimwe omu byokurya by'amaani yo mu rwego rw'imboga ebiri omu ruganda rw'emboga mu moko 5 y'imboga omu nganda 5 z'emboga. Tungurusumu iri mu mboga zerera ikuzimu. Katungurucumu nemo mu mboga zikwerera mu ntaka. Kuko imboga zirimo amoko 5. Abo kuba imboga zine miringo 5. Hari zerera ikuzimu, hari imboga zikwerera mu itaka. Ibyo ni tungurusumu, ibyo ni katungurucumu, ni karoti, ni radi, ni radishi, ni beterave, ni beetroot. Izo zose muri kumva ni imboga ariko zerera. Byo nebye mukura nemboga konke zikwerera mu itaka. Nawo nyomwe kwisiga hamwe na n'obutunguru mutabusiga. Noneho hariho izerera amababi. Hariho emboga ezikwera higuru mu mababi. Hari izera indabyo. Hariho emboga ezitukuriye ebirabyo. Hari izera imbuto. Hariho emboga nambwene ezitukurya ebijuma. Hari n'izera ibititigiri. Hariho nambwene ezitukurya stems. Izo ni nkizo bita ibihumyo nizo bita asperge. Ezo nemboga omurujungu tinkuzumanya konka niko yeyazigamba atyo. Mushroom. Nagane ebutuzi. Noneho rero iyi tungurusumu katungurucumu egi ni umwe mu miti nemwe omubazi y'abantu benshi umugabane munini w'umuntu wese wumva wanga ubute. Eyi abantu bingi ekicweka kihango kirikukira okwanga munonga. Wumva aho utangiye kwiruhutsa utangiye gutuma ushaka kuba guhereza inkweto. Jya uyirya, igwanya ubuti. Katungurucumu egi nemu mbezi erikurwanisa obunafu nasho obugara nasho obweremwa. Ibyo kurya byiza cyane birwanya gutera kurenza urugero k'umutima. Ebyokurya ebikurwanisa okutera munonga kw'omutima okurengesera. Inzoka zo mu mara. Okutambira enjoka zo mu mara. Abayirya bihagarika neza. Abakugirya katungurucumu basheshage. Ikabikingira indwara zanduza. Kandi ekingira indwara ezikutorera. Yica imbuto z'indwara mu muntu. Negenda eyita endwara embibo z'endwara omu mubiri. Abayirya ntibakunda kurwara impiswi. Abakurya katungurucumu tikyangwa okushanga biine ekirukano. Nta nkorora idakira bagwara. Bakukira kurwara orukorora orukuturaho. Nirwo rukingo rwiza rw'obuhwima. Niyo mubazo murungi ogw'okukingira amahima na zo mu mara zirashira. Obuzuba oburi omu mara nibuhwaho. Umutima ntugira intege nke mu gutera. Umutima tokashanga niguteza amano make. Amaraso atera neza. Kandi ishagamano netambura kurungi. Ntabwo abantu bagwara icyo bita amaribori. Kandi ukwipfundikanya kw'imitsi. Abantu tubakukera kurwara imitsi. Abayirya ntabwo bagwara nashi amazimora. Ntabwo bagwara hemoroide. Kandi abakurya katungurucumu tubakarwara hemoroides. Irinda imitsi gusaza. Nerinda imitsi gukora. Niwo rukingo rwa rubaga impande. Niyo erukutambira okusharara. Abayirya ntibakunda kurwara kanseri yo mu myanya inoze ibyo kurya. Abantu abakurya katungurucumu tubakarwara kansa eyo munda. Izibura amara neza. Negenda eigura ry'amara. Akaba rero itera imyanya inoze ibyo kurya gukora neza. Ntabwo icyo neretera imyanya yo kora erukora byo kurya ukora kurungi. Igatuma ibihaha bikora neza. Eretera ibihaha byo muntu ukora kurungi. Ba nyiri ukuyirya bahorana imbaraga. Abantu abakurya katungurucumu batora baine amani. Umutima wabo ugira imbaraga. Kandi imitima yawe turine amani. Ingingo zinoze ibyo kurya zazo zikora neza. N'ebicweka ebikusa ebyo kurya bikora gye. Iyo amaraso agenda buhoro yongera umuvuduko. Eshagama kwerwa netambura mpora yo katungurucumu neyongeza speed. Yaba agenda cyane ikagabanya umuvuduko. Kandi ishagama kiba negenda munonga ekyendeza speed. Itera itoto. Katungurucumu neretera omuntu okurebeka. Abayirya ntibakunda kurwara igifu. Kandi abakurya katungurucumu tikyangwa okushanga mbarwara rusazi. Ni byiza kuyivanga n'izindi mboga mbisi. Ni nungi okugirya konka ogigiizire n'emboga mbisi ezindi. Ndagira ngo ubwo nibwo bwiza ngo noneho mu mboga ivanze iyo hagiyemwo elayo aba ari akarusho. Rero ko kujanza n'emboga mbisi ukagitama amazita ga oruvoiro buzimazima noba watunga amani. Ntabwo iribwa n'utwite. Ejo ni katungurucumu kandi nezibirwa kuribwa omuntu oinenda. Kandi undi uwo ari we wese arayikeneye. Kandi undi zo muntu wena nagetenga. Icyaga kibiri ngiye kunyuraho. Ekindi kiyaza kurabaho. Ahangaha ni akantu bita karoti. N'ekintu ekyo bakweta karoti. Ariko ntaragera kuri karoti reka ngere ku ngano. Konka ntakahikira ari karoti reka ngamba hangano. Ingano aho ndi buzivugireho. Engano eza aho ndi kuza kuzigambaraho. Muri kwa kwangirika kw'abantu. Omukuru yo kusisikara kw'abantu. Iyo uzifashe ukazinika. Ko rukwata engano ezi wazumeza wazinika omu maizi. Mu mirire yayo ifite aho ihuriye na tungurusumu henshi. Buzimazima engano ezi ziine ahu zikubugana na katungurucumu. Ni ibyo kurya bitera kurama. Ni ibyo kurya bikureta obuhangazi. Ikingira kansere. Nizikingira kansa. Kandi abanyirukuzirya bajya basaza batayoyotse ubwenge. Kandi abantu abakurya engano tibarikukira kukura batine mu magezi. None se imaze iki mu kuyinika? Rero ko kuzirya zinikire nizigasha. Igira B ya 17. Zine vitamini B 17. Uwo mumero wazo. Omuryo gw'omumero gw'engano ogwo. Uwo mumero wazo. Ogwo mumero gw'engano ogwo. Ufite B ya 17. Ogwo mu vitamini B 17. Niyo ya mbere irimbura kanseri aho yakwisha hose mu ngingo z'umuntu. Niyo vitamini yo kubanza kwita kansa iko yakweshereka no mu mubiri gw'omuntu. Kandi ntigira ikarimbura kanseri itagize ikitwara urugingo ruyirwaye. Kandi imaraho endwara yekokoro etine kiyashisha ahacweka cyo mbere kirukushasha. Irakenewe mu ngingo z'umuntu. Ninonje munonga hacweka byo mbere. Kandi muri ubwo buryo kandi omuringo nigwo gumwe. Abayirya bakora imirimo bashinzwe neza. Abantu abakuriye engano nibakira kora emirimo imirimo bashinzwe neza. Bakoraje emirimo y'ibakuzunanizwa. Kuko buryo umurimo muri kureba kugira ngo uwutunganye neza uba ugomba kuwubona imbere yawe ukawukorera imibare mbere y'uko ukora. Akuba eje emirimo y'umukureba wanonda gukora kuruzinote kwa gureba bwanyuma yo gubariro gutayiminga. Ntabwo munyumvishije. Ekintu ekitumwashitegereza. Ukabanza wagira ute? Ugomba umunote kwa baza gureba ukawukorera umubare. Ubanza wagubaraje. Na bya bigori bigiye kwera iyo bisanze utarabibariye urabisesagura. Na biriya cyore byaza kwera kubura kushiranga utarakozere budget ubona obishisha. Ni isabune waguze yo kumesa utabanje kubara mu bwenge yapfa ubusa. Nesabuni kubuguzire kogesa korkuba otine barebye kozire nogishisha. Inzu nini utayibariye umubare wabyiganamo. Enju mpango kwakuba utagikorire kubara buzimazima mukagishagamu. Aho ubika ibintu utahabaze neza wajyana inkweto idasize kandi harimo umuti wabuze aho wawubitse. Byo bikere ko kubota bazere ukaya ihame nkito ojare nkite tasigire mbazi kandi mbazwe mukore kotaka yasonza nibyo kurya mu nzu umugabo yabwirirwa kandi ibyo kurya bihari ari uko nyiri kuteka atazi kubara. Omukazi omwana n'omushaija mbabasa okwitwa enjara aboja ngo butekere takumanya kubara. Hari abagura imyenda buri kwezi na buri mwaka ariko bagahora bambara ibicuyutse kuko batazi umubare wo kubika. Hariho abantu abagure engoyi buri kwezi na buri mwaka konko butosha turajwire ebijwaro ebisigukire abo batakumanya kubara uko ari abike engoyi ze. Abantu bakeneye ingano kugira ngo mu byo bakora buri gihe bagire bate. Nabwe abantu ngabona nibateka okuba nibarya engano kugira ngo babase kugira okubara. Nuko ni rero birakwiriye ko abantu babikoresha ari ukuyikoresha mu gitondo ku manywa na nimugoroba ntacyo byabitwaye. Okubikozesa omukasheshe n'omwazo tiine buzibwona. Uzayihekenye cyane kugira ngo nibura inoge. Jesu ufitane munongo base kuzonoza. Irakenewe mu bantu bakirutse indwara vuba. Nizetengwa munongo mbantu abarigire kucyara. Abakeneye imitsi yumva ikorana imbaraga. Abantu abakwetenga sensory nerves zikozesa amani. Ntizagenewe abarwayi gusa ahubwo zigenewe abantu bose. Zikwetengwa abarwire bonka kurekana n'ari abantu bantu. Zirakenewe zirakize muri vitamine bita E. Zine vitamine E irakenewe cyane kubarebana no mu birebana no kubaka. Ninungi munonga aho abantu abombekere ku bagabo n'abagore, abashija n'abakazi. Ibyo byose mbese nuvuga ngo ikora mu myanya y'uburumbuke. Nikimanyisa ngu ninungi okora mu myanya erikuzara. Ndangiriza aho kitwa karoti. Edeni nza kwendera ari karoti. Karoti ni uruboga narwo. Karoti egi nayo n'emboga. Sanureba wumva ugiye gufata ibintu bitatu ngiye kuvuga. So muntu waza kwata ibintu byonshate bimzaga. Reba kumeza uhafite uduheke dutatu twa tungurusumu. Yereba ameze neho tujima tatu twakatungura. Wongere kuhabona uhafite karoti imwe. Garko rebeho karoti imwe. Ubone uhafite ibiyiko bitatu by'ingano zinitse. Garcyo rebeho ebyiko bitatu by'ingano esimezere. Muri kubara? Muri no mbara. Icyambere icyo kubanza niki? Tungurusumu uduheke dutatu. Reba katungura tujima tatu. Karoti imwe. Reba karoti imwe. Ibiyiko bitatu by'ingano Reba ibiyiko bitatu by'ingano ezinikere. Hera ko muri ako kanya ufate n'indimu ushyireho. Garko kwate n'indumesha hejo gitekeho. Nibashaka isahani bayuzuza ibirayi cyangwa imyumbati ibindi byose bazane ubanze urwitwo ngutwo ukubiteho ibindi uzaba wariye. Bayenda bakwate siyani bagize emondi narshi ebindi bye.